Mu bitekerezo n'ibyifuzo byatanzwe mu gikorwa cyo gutangiza ukwezi kwahariwe imiyoborere myiza byibanze ku byagezweho mu gukemura ibibazo by'abaturage ariko hanagaragazwa imbogamizi. Izi mbogamizi zikaba zishingiye ku kibazo cy'ibiyobyabwenge gituma ababikora n'ababinywa batubaha inzego zabo zibayobora ndetse bakanahungabanya umutekano ari nabyo bikomeza kongera ibibazo bishyikirizwa inzego z'ibanze. Ku ruhande rw'ikigo cy'igihugu gishinzwe imiyoborere myiza RGB bakaba batangaza ko muri uku kwezi kwahariwe imiyoborere myiza ari nawo mwanya wo kureba ibibazo byose abantu bakisuzuma. Uyu ni Dr. Usengumuremyi Felicien, umuyobozi mukuru wungirije mu kigo cy'igihugu gishinzwe imiyoborere myiza RGB. Ikaba ari igihe cyo kwisuzuma aho tuvuye n'aho tugeze, dusuzuma aho imiyoborere yacu igeze, tureba cyane cyane uburyo abaturage n'abayobozi bashyira mu bikorwa gahunda za leta n'uburyo n'abaturage bagira uruhare muri gahunda zibagenerwa. Ikaba ari igihe twabonye gishimishije kugira ngo habe ibiganiro hagati y'abayobozi n'abaturage mu kunoza imiyoborere, mu kugira ibiganiro biganisha ku iterambere dushaka buri wese yagizemo uruhare. Bamwe mu bayobozi b'imidugudu bahura umunsi ku wundi n'abaturage bemeza ko ukwezi kw'imiyoborere kubafasha gukemura ibibazo by'abaturage ndetse n'ibyananiranye bagafashwa kumenya aho babishyikiriza. Gusa ariko ngo ikibazo cy'ibiyobyabwenge kiracyabangamiye imiyoborere myiza. Niyirema Jean Baptiste n'umurerwa Fortune n'abayobozi b'imidugudu mu karere ka Nyanza. Ibiyobyabwenge bibangamira imiyoborere yacu, usibye n'imiyoborere yacu twenyine, cyane cyane n'abaturage nabo usanga bibabangamiye, kuko n'ibiyobyabwenge iyo umuntu abinyweye nta bwenge aba afite, agomba no gufata umuntu akaba yamutera icyuma, bityo ugasanga n'umutekano urahungabanye muri uwo mudugudu. Ubwenge uburyo bitubangamiramo kuvuga ngo ba bantu byabase, ubundi nta kintu, nta rwego na rumwe rwo mu miyoborere myiza bemera. Ni abantu bashaka kwiyobora, ibyo biyobyabwenge kenshi bituma batagira ubundi mitekerereze myiza. Guverineri w'Intara y'Amajyepfo Munyantwari Alphonse atangaza ko ukwezi kw'imiyoborere kwasize hake mu bibazo byinshi by'abaturage, ariko ngo kuba uku kwezi kuzaba inshuro ebyiri mu mwaka bizaba akarusho. Gusa ariko ngo ikibazo cy'ibiyobyabwenge kuba byangiza iterambere ry'imiyoborere myiza ngo hakwiye ubufatanye kugira ngo gikemuke. Babandi bafata ibiyobyabwenge bamenye icyo bikora ku buzima bwabo n'uburyo bitindiza iterambere ryabo, byangiza n'umutekano, nawe mu by'ukuri yabireka. Ariko imiyoborere myiza iragaruka ibyisubizo, kuko nanone muri bwa bufatanye bw'ubuyobozi n'abaturage. Iki ntabwo ari ikibazo cyakemurwa no kuvuga ngo polisi yagikurikiranye yonyine, pariki yagikurikiranye, inzego z'umutekano zagikurikiranye. Ni igikemuka kubera ko n'abaturage bose babigizemo uruhare mu rwego rwo gutanga amakuru, rwo kubigaragaza, rwo kubyanga. Ni ukuvuga rero ko muri uku kwezi kw'imiyoborere myiza tuzabigarukaho, twigisha abaturage. Ukwezi kwahariwe imiyoborere myiza hazibanwa kureba ibyagezweho no kwisuzuma, kandi ibibazo bitakemuwe bishakirwe ibisubizo. Magera Gildas, Televiziyo y'u Rwanda mu karere ka Nyanza.